Figos Plus tubafitiye noneho ya ma product atuma umukobwa agira imiterere myiza, ni ukuvuga ukazana nyashi, papa, nyashi. Yes, niba ushaka rero izi product zituma uzanya nyashi, ugira imiterere myiza, waduhamagara kuri 0783998231. Dukorera hariya kabisa muri CHIC, muri floor ya mbere. Muzi ubundi mugire imiterere myiza, abakobwa beza we. Noneho iyi ndwara yitwa samusuri iraturimbaguye, tumara. Uyu mwana Samusuri nabyaye, namureze mukunze, agakura akora n'abaho yatobya kono nkamere nk'abandi ba cinéaste, agatangira kurya imyenda, nkazibaza cyane uko azaba bitinze. Nabyumva agahinda, ni kurya imyenda si byiza, ubikunze atabeshya aba yigira nabi. Ubwo agahita atoroka igihugu akigira Mozambike. Ndakubwira ngo iyi ndwara isegesha abasani, kandi ibimenyetso byayo numvishe natwe bitwugarije. Ngo bitangira urya imyenda mikeya, ngo indi myenda ukayibagirwa, ngo warangiza ugatangira kuyisonera, ngo bijya gukabya noneho ngaho utarwaye, ngo utanavunitse, ngo utanapfushije, ngo utanagize ikibazo na kimwe, ugatangira guhuruza Abanyarwanda ngo baguteranyirize urebe ukuntu wakwibeshaho. Umwana uko ateye biteye agahinda. Muce bugufi dusengere iyi ndwara yitwa samusuri. Mana ihoraho ireba aho tutareba, iyi ndwara yitwa samusure yabaye icyorezo, ni mbi, ni indwara iza gake gake, ikaza ufata utudeni duke, ejo ukongeraho, ngo nibwo ibibazo bikemuka. Ikaza ikwinjirira mu rugo, yakwinjira ntisohoke. Ni indwara igeze ubwo ugira n'amadeni wisonera, ukavuga ngo utu ngutu ntwivaniyeho, kandi atari uko utwishyuye. Ni indwara yiyongera umunsi ku munsi. Turayisengeye rero, Mana uyidukize. Ni indwara igeze aho uvuga utahari icyakemura ibibazo, ukakemura amadeni, ukajyaho ugasinya impapuro, ugasinya amasheki, wamara kuyasinya uzi ko bigiye gukemuka, umaze no gukora amasezerano, iyo ndwara ikanga ikaba icyorezo, none ikakubwira ngo hunga igihugu, ikakujyana ugatorongera. Ibyiruka rya Samusuri, igice cya mbere. Uyu mwana Samusuri nabyaye, namureze mukunze, abyirukana ubwenge buvanzemo no kurya imyenda, nkazibaza cyane uko azaba bitinze. Ukazibaza cyane uko Nabyumva ngahinda, ni Samusuri, ntabwo mbishaka. Kurya imyenda si byiza, ubikunze atabeshya aba yigira nabi. Hamariye gusoreka ingeso ntiyacika, bukeye ati reka ndya imyenda nigire Mozambike. Ati nta by'ubusambo si bwiza, ubukunze atabeshya aba yigira nabi koko. Ndimbati yavumbuye ntuzi. Samusuri nawe uyu yari umusizi usiga agasiga basiganuza, akaba amwita buri kantu, umwana wo kwa mudugudu, besito w'abasheri banyu. Cyakora umusizi aratega, ariko uyu mwaka ikintu cyitwa imyenda kisha abantu. Noneho ni gari yari afite ahantu apfubura ku ruhande, banza no gupfubura ku ruhande nabyo bitagikora. Reka. Urumva yakoraga urwenya. Maze Judith yamushoyemo. Oya, urumva umuvandimwe yakoraga urwenya, urumva kandi ngo urwenya iyo rukora cyangwa ibintu byose bifite ahantu bihuriye na industry, na ati uba ufite ahantu ugomba kuba upfubura ku mpande. Kandi yari ahafite, yari afite Joyeuse Judith umumeneramo, umugore wa Safi, yari afite Ubundi akakubwira. ahantu ajya kuvuga ubukwe Ubu byari buri ngombwa nyine, cyumweru. byari ngombwa yuko ujya kumuteza abantu. Indi yuko yari afite ahantu apfubura ku ruhande. None se njye simfite ahantu mpfubura ku ruhande? Nk'ubu umuntu ushaka kwiga hanze mu birwa bya Maurice, aranyegera nkamwapurayingira akajyayo adakoze interview, ibyo bya interview ntibibayo, akajyayo. Kuba ufite pasiporo, result slip yo mu wa gatatu na diporome yo mu wa gatandatu, kuba atarabona diporome yo mu wa gatandatu, ufite bulletin yo mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu, uraza tukakwapplyingira ukajya kwiga muri Mauritius, ukahavana interview, nako impamyabumenyi yo ku rwego rwa A1. A1. Ku bantu bashaka kwiga tourism ndetse na computer science, nta kintu cyitwa interview kibayo. Ubwo murumva ibintu byerekeranye no kuba wapfubura ku ruhande, atari nanjye nabikora nk'uko Samusuri yapfuburaga ku ruhande, akaba afite ahantu akora ubukwe nyuma ya sinema. Ariko noneho ndumva nshaka kuzana ibintu bya Samusure byose. Gusa ngo amakuru nikeshereza igitaramakuru cyitwa ngo gikorera mu Busubusi, ngo bitirahi, ngo Ndimbati yamaze kuvuga ko indwara yitwa samusuri ngo ari indwara yirwaza, ngo kandi ikanikiza, ngo kandi aho Samusuri yavugiye ko akeneye amafaranga, ngo nta na rimwe arapostinga avuga yuko amafaranga yashakaga yagezeho, ngo mugomeze muyamuhe, ngo nayarangiza ngo nageza ku mafaranga ashaka ngo azababwira. Amafaranga ushaka se, wabona amafaranga yo gucemba no kuryamo ibyana no gukora ubukwe no kumera neza, ukishyura n'amadeni, warangiza ashaka ko nyuma y'ideni aba afite nka miliyoni ze 30 z'inyungu? Mwene Samusure avukana isunzu. Mwene karya myenda avukana umwenda. Karya myenda ndekura ngendewe, uyu munsi nucikana yanjye. Naguhaye iminsi 10 gusa, none dore bihindutse ukwezi. Karya myenda we! Umva, ikibazo kimaze Karya kugaragara. myenda we! Buri kanya agiye kubaza ikibazo. Ikimbaza. Iyo umuntu apfuye akuriwe miliyoni 8, wabigenza ute? Nababwira bakamubaga, bakamukorera ibyo bita za césarienne, bagakuramo impyiko, bagakuramo n'amaso, nkamugurisha, nkabigurisha. Ntabwo wapfana miliyoni zanjye 8 ngo ugende Iyo neza. ni iyicarubozo. Ufite ijisho rizima, Iyo ni iyicarubozo. ufite impyiko nzima, Iyo ni ufite ibihaha bizima, ufite umutima muzima, warangiza ugapfana miliyoni zawe 8? 8. Baze gukuramo, nkagenda nkakugurisha bunyama. Uzi ko ibyo ngibyo ari iyicarubozo? Iyicarubozo se, ntabwo bagukorera autopsy ngo barebe icyakuje? Ahubwo ati nyuma ya autopsy ntimumusigiremo n'umwijima, babage urwagashya, barabaga Gusa ari inyama. umuntu wakoze accident, aba ntabwo bakenera autopsy. Yakoze accident. Ntabwo bakenera autopsy. Urumva bavuga yuko yakoze accident, impyiko zigahiramo, kuko ngewe uba ugomba kunduki ahubwo utaza ariko ubundi nguzuje n'ubundi nkugurije. Ntuse ntabwo waguza. Erega umuntu arakena. Njye ntabwo njye nabwira umuntu ngo anguze. Mutabazi aragira ati: "Njye mfite ikayi, ibitabo nanditse Nanditse byo kwesipira abantu uburyo bakorera amafaranga." Amafaranga. Ati niba njyewe narasomye nabi n'ibimiye, hakaba hari abandi babisoma Niba njye bikaba wabyanditse, niba njye wabyanditse, nkaba narakize, nkaba narabisomye, ntibikunde, ariko abandi bakabisoma bigakunda, urumva ntari gukora akazi? Ni kandi ngerega umwenda, ujya umenya umwenda wa miliyoni 35 n'umuntu ufite umwenda w'2000 waba uzakura ibindi 5 si kimwe. Haba hari umuntu urenze w'umukire, ariko umuntu ujya kubona ideni ry'imyenda rya miliyoni 30 na zingahe, umuntu yarasanzwe ameze neza. Basobanuriye ngo iyo uri broke uba umeze gute wowe? Uba ntacyo ufite na kimwe, nayo kurya utayafite. Nayo kurya utafite, aho ngaho niwe uba uri broke. Ariko uriya muniga we ari mu mwenda wa miliyoni 35. Ngo aho niyo broke. Ariko aracyishyura inzu, aracyarya, aracyakora ibiganiro, aracyambara n'agakote. Ariko uzabe Mutabazi bro. Ntabwo ubundi njye ideni nka ririya nahita mba umusazi, mukambona ku muhanda ntoragura amawizi, dreads ntizaba zicyoga. Uravuze ngo Mutabazi arwaye samusure. Eh? Mutabazi warwaye, gusa samusuri ye yayerekeje muri perezidansi. Ngo urabona ngo hari ibipinga, ibipinga birashaka kunkoresha ngo ngambanire ubuyobozi buriho, ngo birashaka kumpa ngo miliyoni zigera mu 100, ngo nazanze, ngo mvuge ngo iryo deni rero, ngo kugira ngo bikangishe ideni batume ngambanira igihugu, ngo Arinyishyuriye. FPR ngo yarinyishyurira. Wakoze. Kora Wakoze. Go find work. Warebye mu gakayi kawe ufite, Go find better work. ukavanamo ingingo iratuma wivana. Ingingo ya 40. Ya 40. Ngo igiye ngo Mutabazi gafite urupapuro, ngo afite ikayi, igitabo ngo cyanditse ngo impamvu 10 zituma ngo ubukene bwa Afurika ngo ari ibyitera. Niba yaranditse ibyo bintu bya Afurika yibereye mu Burayi, ntabwo byamugezeho nawe rwose, ubukene bumubere. Nawe rero ngo buriya ngo umuntu akina afite intwari ikanamugoroboka, ngo buriya ngo afite ngo agakoti ka nyuma, ngo iyo byanze Ngo agaterekamo. ngo uhita werekeza ku biganiro, ukaza kuri FPR, ukavuga ati. Bamereye nabi. Ureke uriya ngo ni n'umuyobozi ngo w'umusimbura, ngo yicaye ngo yishyushya mu ikote. Oya, Ariko asimbura nde se? Ashaka kuzishyushya ikote rikuzuramo ibyuya. Asimbura nde se? Asimbura nde? Nanjye byaranyabeshye. Ngo ni umuyobozi. Buriya ngo Mutabazi aba ari kwishyushya Oya se. ngo arebe yuko hazavamo umuntu akajyamo. Oya se. Ariko se yamaze kuvamo benshi. Urumva byagenze bite? Oya, oya, Mutabazi, Mutabazi, shaka akazi ukore. Ubu Samusure urakora. Ngirente yavuyeho. Nta wundi wavuyeho ngo bamushinja ngo iki Oya se, n'iki. Ibyo bya politiki byo. Nase kuki Ikomereze. uko yishyuhije ako atajyaho? Reka njye ibya politiki simba nshaka kubivuga, ahubwo ngubwo nawe mba mfite ubwoba. Sasa rero. Si ubwoba bw'iki, reka ikibi Ni ukuvuga ibintu ntazi nkanabyica. Uko bivuga nabi. Naho Naho ubundi ababishoboye ba Scovia bajye babivuga, ababishoboye ba Jean Paul. Ariko bimaze kugaragara ko Samusure, mwene Samusure avukana isunzu. Noneho mwene Samusure kugira ngo avukane isunzu, hasigaye avukana umwenda, umwenda ugatuma rwose ngo byanga akose kawubwira. Ibyiruka rya Samusure. Umuntu wariye amafaranga ya YouTube yarangiza agashuka Samusure iti: "Fata umwenda YouTube zawishyura," ninde? Iyi ndwara. Uwo muntu niwe mugome. Iyi ndwara ngo ni mbi. Nimbi cyane. Ngo ni ukwambara agapfukamunwa. Warangiza rwose ngo ukajya muri metero 100 z'abantu bafite amafaranga, ukajya kugira ngo udasunutse uyabaka. Mbese indwara ya Samusure Irandura. Irandura. Umuntu ufite amafaranga. Ufata aho ugeze hari amafaranga. Uranduye. Wambara Mugendere kure. rinete, Umuntu ufite ukambara amafaranga. agapfukamunwa, ukajya nko muri metero 5000 Umuntu ufite utabona banayabara. Umuntu ufite amafaranga. Iyi Samusure muyitondere. Muyitondere. Kuko iyi Samusure. Ukibona umuntu ufite ahantu ahuriye n'urwenya, afite ahantu ahuriye na industry, Uwo arwaye Samusure yirukanka. Arwaye Samusure, irukanka ntunge Samusure. Iyo ndwara irandura, imeze nabi. Abahasani n'abakomedi bamereye nabi. Mbese abantu Usigaye wahamagara umuntu ngo aroma. Ngaro. Ngo ni wa wundi ngo mu Burayi. Ngo yewe, ngo ni buri nguni. Ngo nta mafaranga mfite. Agatabaga ngo buri ngo ko nta mafaranga mfite. Avuga ati: "Samusure none Ah, ni irangaye." Samusure noneho umuntu uyengereye Samusure igejeje igipimo kirenda guturika, température igeze mu bihumbi. Samusure imeze nabi. Samusure imeze nabi. None nkiguhamagara ngo nkubaze uko wiriwe, uhise umenya icyo nshaka. Yewe, nta mafaranga mfite. None Naho n'abavandimwe mubivugire wumvamo ko Samusure iri. Hari n'umuvandimwe wita ukubwira ngo: "Sha," ngo ikarita yanjye barayifunze. Ngo ufite. Ngo maze iminsi nohereza amamiliyoni Ariko menshi cyane. Cash App. Ngo cyangwa agahita akubwira ngo: "Sha," ngo ndumva ndabyumva ngo Samusure ikumereye nabi. Ngo: "Zana Cash App yawe nkwereke." Kuko ko nawe uri mu Rwanda, umuntu uba mu Rwanda ukoresha Cash App ninde? Cash App ikora mu Rwanda ni iyi. Iyi. Waba bwati sinshaka kugukiza ntabwo nshaka kuguha utunini ducya Kwa Samusure. Kwa Samusure, ubwo Samusure aba abizi. Kugira ngo ubwire ko rwose umfana ube abo muri ibyo bihugu byo mu bwota amasimbi, ugira ngo ubyutse Samusure, kuko mpita nkubwira ni nywa nkawe. Kuza kumbwira ngo uragufana uri bwota amasimbi. Jya witeguye yuko ngiye kukubwira ati: "Mpeza ibinini nka bitatu bya Samusure Bya aho ngaho." Samusure aho ngaho, kuko rwose Samusure aha ngaha yishe umuntu. Samusure imeze nabi. Ariko hari umuntu ukubwira ngo aragufana, namubwira ibyerekeranye no kumukiza, no kuba yagukiza indwara ya Samusure, yangiza akakubwira ngo: "Zana Cash App yawe." Ubu hari abantu rero. Ngo PayPal yawe. Ubu hari umuntu ukimbaza ngo ideni wapi, ideni narivuye, urumva ntakwishyuye. Nubwo ikimenyetso cya gatatu cyemeza ko Samusure yagufasha, nubwo ntakwishyuye, nibuka ko nayaguhaye, nayivuyemo. Oya, ahubwo Umwenda ideni uraryisonera. Hari amadeni aba amaze igihe na ba nyirayo barayibagiwe. Uraho bataye ngaho yararanye Ubwo narayishyuye. hamwe n'utundi tudeni ducyangwa tw'aba nyirawo batanteza ibibazo, ngo ariko njye ngo urebye ngo ni nka miliyoni zigera ku 8. Nani ariko ngiza baneza. Ngo ni iz'abaneza, ngo ni iz'abari kuneza ingarurane nawe. Hari utundi tudeni ducya nka miliyoni nk'5, ariko ngo abo bantu bo ni abifasha bo ngo bamaze no Hari kubyibagirwa. ibindi byuririzi bya Samusure biri ku mpande. Ibyo ngibyo nizo bitazazona noneho Ibyo ngibyo tuzashyira sanitizer birangiye. Ariko abo ngabo batumye nanasimbuka igihugu rwose, ubu ngubu ndi muri moza. Aho ngaho nibo Mubanyize. Ati ariko hari ibindi bimenyetso byo bitarenze. Bitarenze. Byo ni ubusamusure, ibi ngibi byo byarakwikiza. Byanakwikiza, Kuko kuko byo unywa amazi, warangiza ukaryama cyane, bigashira. Ntunabirote, ukabyibagirwa. Ati Samusure yo nayifashe rega. Iyi Samusure. Ati indwara ikomeye ni ibi bikatu byayo bigera kuri miliyoni 6. Umuvandimwe aho mwamuhereye amafaranga ntabwo yabwa ko Ntabwo yongeye yagwiriye. kugaruka. Cyangwa Judith Cyangwa yamuhaye 100,000, aravuga ati abandi. Yarujuje, avuga ati abandi Judith mubabare. yabinkora. Ubu Judith ntiyamuhaye 100,000, ati: "Reka dutegereze abandi icyo bari bukore." Nzi ntabwo wabonye ba bandi mu fundraising zo mu mafilime? He, umuntu aba gukoresha amafilime rwose, amafilime aca kuri Televiziyo Rwanda. Ngize nyine, oya, ntabwo mvuze, nta muntu mvuze. Kumushaka Nta muntu mvuze, nta muntu. Ushaka kunyirukanisha. Arya. Kuko urashaka gufata umukire wanjye. Uwiseka, mvuze nde? Mvuze nde? Mvuze nde? Naho rero, kuba rero bataragukomesheje, kuba utarakomeje gukina mu ndoto, iyo yavuga uza kuvuga yuko Neri yafashe amafaranga, bro, ayaha mama Nick. Ndageze mu niwe navuze njyewe, njye namuvuze. Rero wivuga yuko Njye atari muri ba namuvuze, atari njye ari muri ba namuvuze, bakire bikunda. Indwara ya Samusuri, wenda Ntabwo wenda nari Samusuri, mama Nick yararwaye, arumvikana, kuko urumva yari yagize accident. Hanyuma se Samusuri? Samusuri we. Samusuri mwenyewe we yatatswe na Samusuri. Ubu hari uwo bita nka biriya bintu bya zombie, ngo ugomba kuba ngo umuntu wa mbere. Ajya bamwita ngo iki? Ubundi wafashwe bwa mbere. Patient zero. Rero ngo patient zero w'indwara ya Samusuri ni Samusuri Samusuri mwenyewe. mwenyewe. Noneho ngo umuganga, ngo impuguke mu baganga, Nsigamugani, ngo imeze neza, ngo yabyigiye muri Stanford, niba ari Ford, ngo Oxford, yitwa Ndimbati, ngo yamushyize ngo mu bintu bya Ibipimo. microscope, ngo areba uburyo ahumeka, Arapima. ngo apima inkari, ngo apima ibihaha, ngo apima, ngasanga ngo mu bihaha bye harimo indwara ngo yitwa ngo Samusuri, ngo imeze nabi, Yatatse abantu bamaze. ngo amafaranga ngo atarayaba, ngo ukarya ideni, ngo mu gihe irya mbere ritararangira ukaka irindi, wabona amadeni ngo andi Akurembeje. madeni ukayikuriraho, wabona akurembeje ngo ugasimbuka igihugu, wasimbuka igihugu ngo ugakora uturimo, amafaranga y'utwo turimo ukayirira, wamara kuyarya ugahita uvuga ati: "Rero aba bantu ndumva sinaba muri Mozambique gatatu, kane, gatanu, nta Yego. gipapuro." Yego, ndi umusitari pe, ariko nta muntu Ariko wagutunga rimwe kabiri. Ntago ino Samusuri n'ubundi hano muri Mozambique nabo bazashyira bayibone, kuko ibimenyetso bitangiye kuzamuka. Uko bitangiye kugira byambuka imipaka. Ahita akora ku Mwitondere. Banyarwanda. Mwitondere, atajya kwa Ahita atangira akora ku Banyarwanda. Nubona umugabo utarwaye, ufite umugore n'abana, ufuza ati: "Banyarwanda, Wenda merewe nabi," bi ujye umenya ko arwaye iyo ndwara, Arwaye bayita bayita Samusuri. Ndimbati, warakoze kuturangira iyo ndwara kugira ngo tujye tubona ahantu hari amafaranga nk'abasitari, twambara amarinete, dushyiremo agapfukamunwa, twirukanke tujye nko muri metero 1000.